Se iyo wicaye ukahita wegama gutyo, ushatse kuvuga iki? Mba ngira ngo ikibuno kimwe kiruhuke, ikindi kiba kimeze gutya. Cyangwa uba ugiye kurekura kwa Bombe se? Kwa bombe. Oya, ntabwo ndi biriya bihugu byo muri ntuza See you. byo muri biriya bihugu, nta bombe ngiye njya ngira. Nahinze ngo kugira ngo urekure kwa je papla. Kwaje kwa pura ntabwo ntabwo. Cyangwa ni Kanyombi ibyo ngibyo? Ni Kanyombya niwe ubikora, Kanyombya niwe ubikora. Ese Nzovu, ko nshaka ko ubana na Olivier? Tubana mu nzu. Ukajya noneho kuko warateka. Nanjye nsigaye nteka ariko. Olivier aba mu nzu ifite ibyumba bitatu, afite televiziyo, areba imipira, afite interineti. Wowe ikintu uzazana ni imyenda yawe na kariya kagaze kawe, bakaguha icyumba cyawe. Ntacyo nshaka Olivier yatuma ntarana n'indaya, kandi njye indaya ndazemera. Olivier yaba kwe, nanjye nkaba ukwanjye. Mbese muba mufite icyumba, buri cyumba ufite icyumba cye? Ngende umuntu w'umugabo, nzikodeshereza inzu, nta muntu nshaka kuzabana nawe. Wabanye naye akazi? Yakabana na Etienne. Oye, wowe wabanye nawe. Yakamwana twese dukunda yaka, wowe nta kibazo nanagucumbikira. Ariko gira gutya wibe.